Anguhaye ikaze udahwema kudukurikirana hano ku Muhigo TV umunsi ku munsi wowe udukurikirana uri mu gihugu cy'u Rwanda nguhaye ikaze uri hanze y'igihugu cy'u Rwanda nabwo nawe nguhaye ikaze abantu muri Uganda muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu Burundi Tanzania mwese mbahaye ikaze hano ku Muhigo TV abantu mutureba muri hakurya y'amazi magari mu bihugu byo hanze ya Afrika ndavuga abantu bari muri Amerika abantu muri Canada mudahwema kutwereka ko mudukurikirana umunsi ku munsi namwe mbahaye ikaze nitwangira umwami Samuel nkuko umaze kwimenyera ku Muhigo TV mba ngugenda ngugezaho amakuru menshi agiye atandukanye ukudahwema kudukurikira natwe nago tuzahwema kukugezaho amakuru abagiye atandukanye abavugwa mu ngeri nyinshi zigiye ziba zitandukanye uyu munsi nkuzanye story yuwitwa Israeli Mbonyi. Amazina yitwa Mbonyi cyambu Israel umuhanzi ukunzwe hano mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda akaba aririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana uyu muhanzi uririmba indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana kandi akaba afite imyaka 30 y'amavuko nkuko yabitangaje mu minsi yashize ubwo yizihizaga anniversary y'imyaka ye Israel Yeri Mbonyi yamenyekanye cyane kubera indirimbo yagiye akora nyinshi zikigarurira imitima ya benshi kubera ubutumwa bwabaga burimo bwinshi buhamagarira abantu guhindukirira Imana izo twavugamo nka karame yitwa icyambu number 1 ndetse n'izindi nyinshi cyane muri mwagiye mwumva icyo nakubwira kuri Israel Mbonyi nakubwira ko ani nk'umuhanzi wa mbere ufatwa nk'uwa mbere hano mu Rwanda mu ndirimbo zo guhimbaza ndetse no kuramya Imana akaba ari umuhanzi wahiriwe n'uru rugendo kandi akaba ari umuhanzi ukiri mutoya ufite ejo heza hazaza bitewe n'indirimbo akora ubutumwa buba burimo ndetse ibi bikagarukwaho na benshi kubera ibitaramo agenda yitabira ku isi hantu henshi yagiye hatandukanye rero Israel Mbonyi nkuko yagiye abitangaza kenshi cyane mu biganiro yagiye agirana n'abanyamakuru ku kibazo yagendaga abazwa kuri buri munyamakuru bagiye baganira ni ikibazo cyagarukaga ku bijyanye n'urukundo rwe ese bakundaga kumubaza ko ese Israel Mbonyi niba yabafite umukunzi ariko mu bisubizo yagiye atanga Israel Mbonyi yatangaje ko nta mukunzi afite ariko icyo gihe kizagera nawe agakunda kandi ko nakunda wazakunda azabishyira ahagaragara ritariki rero zirindwi z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri nibwo hatangiye gukwirakwira ifoto y'umusore n'inkumi barimo basomana bivugwa ko ari Israel Mbonyi nkuko murimo mubireba nkuko bigaragara witegereje neza ukareba uyu musore wareba taye wareba imyambarire wareba kutuntu tw'udufime wareba ku musatsi witegereje neza urabona ko ari Israel Mbonyi ariko ukuri kuriho nuko uyu musore benshi muri kwitegereza mukabona ari Israel Mbonyi hari ukundi kuri kwishe inyuma y'iyi foto muri bo kubona ari nabyo ngiye kukubwira rero ibintu byaje gufata indi ntera ubwo umunyamakuru Irene muri ndahabi ya postingaga iyi foto ku rubuga rwe rwa Instagram maze yandika amagambo agira ati kandi wabona ugize ngo uyu ni Israel Mbonyi ngwe he ibintu musaza nabwo yabikora kirazira maze abantu kuko su kumanuka muri comment bivayo barandika baravuga bamwe bati nawe ni umuntu nk'abandi nawe yabikora abandi bati aturiya ni Israel ndamuzi nakaraga kabutura ke yambaye ndakazi abandi ati nawo Israel yashakira happiness ku karubanda abandi nabo barandika koko ni foto yagize comment
inoti zigera muri 288 mu gihe cy'amasaha agera muri 12 yari imaze ipostinzwe ku rubuga rwa Instagram. Ariko ibi byaje kuza gucibwa impaka na nyirubwite ubwo yazaga kujya ku rubuga rwa Twitter maze yandika amagambo agira ati amanje kwisegura ku bantu banjye mwagiye mubona ifoto y'umusore n'inkumi barimo basomana ku ifoto yagiye hanze ati uyu nguyu nkuko byagiye bitangazwa keshi sinjewe ahubwo na umuntu usa naho dushaka gusa murumva ko ukuri kuriho nuko iriya foto yagiye hanze atari iya Israel Mbonyi nkuko abantu benshi bagiye babitangaza ahubwo akaba ari kwa kundi abantu baba nkaho baba bafite imiterere ijya kumera kimwe bikaza kwitirirwa rero Israel Mbonyi ngenda gushimiye udawe wowe udahwema kudukurikirana hano ku Mwigo TV nitwangira umwami Samuel reka ngibutse uri muri hotel kanda subscribe igihe n'ikindi kigurube wayi kanda kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi ndabakunda kandi Imana barinde Imana ibahimigisha mu byo mukora byose ciao ciao naho utaha.